abantu mwari murwaye umutwe muri aya matara ari mukuru mwakire gukira mu izina rya Yesu. Aka kanya ni mwakire gukira mu izina rya Yesu. Baba nawe ngwino. Ako mwebwe nawe pfuka. Sibyo? Zambaraga zose tugiye gusengera abana banyu. Amen. Tugiye kubasengera. Imana ibakureho kasike mbi kwitwa amazina atari meza. Imana ibakureho kasike yo kwitwa amazina atari meza. Impamvu nakuzanye Imana ikubohoye nabagiye kubona mbona hari ahantu uzirikiye. Mbona hari akazitiro warubayemo ku buryo nta kintu n'iki na kimwe bari kuzabasha gukora rata. Imana irambwira ngo ujye ugira ibintu byo kwibagirwa. Ikindi irambwira ngo muri wowe wumva nta munezero ufite. Igorata Imana iguha umunezero. Nabonye ufite umubabaro mwinshi cyane. Imana irambwira ngo yakurinze no kwiyahura. Uba waraniyahuye. Hari igihe wageze muri avuga ngo kuba bikurutira kuba wanapfa. Ego. Ikindi kintu agiye kubona Imana igukuyeho ibisazi ukajya utoragura amashashi. Ndabonaga hari inyoni bagutumyeho, iyo nyoni yonyine kukwegerwa birangira. Imana irambwira irakuregeye. Kandi Imana yambwiye iguhaye ubuzima. Mana mu izina rya Yesu. Uri Imana amateka. Uri Imana ihindura amateka amagambo. Aka kanya sengeye umwana wawe. Uramuzi kandi uramusobanukiwe. Mana hari ibyo bamukoreye. Reka bihinduke ubusa. Dayimoni cya wihuta. Dayimoni igenda. Dayimoni igenda. Dayimoni musohokamo. Dayimoni musohokamo. Dayimoni musohokamo. Dayimoni sha. Dayimoni sha. Ndagukikamaraga mbiwe. Ndagukikamaraga mbiwe. Cya wihuta rero. Cya wihuta. Bama ubuzima bwe. Bama ubuzima bwe. Zamukamo. Zamukamo. Zamuka ugeze. Zamuka ugeze. Zamuka ugeze. Bama iki gituro. Kivemo. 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 Sezera. Ratifo. Sezera nyenda. Yenda. Bama itugubye. Bama ubuzima bwe. Bama uyu mutima. Bama uyu mutima. Uvamo. Kuramo. Genda. Genda wambara kambiwe. Sha wihuta. Mwatuyeho ubuzima buzima. Mwatuyeho kubaho. Mwatuyeho umunezero. Mwatuyeho amahoro. Ndagushimira ko mukuyeho urupfu. Icyo ni cyawe Yesu. Amen. Wasera ko Imana igukuyeho urupfu koko. Amen. Ihaguruka. Haleluya. Amen. Amen. Ibintu kuze ndakubeshyeye. Muri wowe urumva nta munezero ufite. Wowe umufite umubabaro. Mana iramwe kuvanya ahantu bagushyize. Mana kuvanya ahantu bagutambye. Bari baragutambye ibitambo. Titifotaya. Muke Mana kunyereka bari barakujugunye. Bari baragutaye. Nabonaga nta gaciro. Nabonaga titifotaya. Nabonaga uri wenyine. Nabonaga uri mu buzima bukugoye. Ubuzima bukubabashe. Ariko Imana iramwe irakurengeye. Amen. Ubuzima kuba bikotsa ko abana gupfa. Wanifuje kujya kuba umusirikare titifo. Siko bimeze. Ariko Imana iramwe ngo ubuzima bwawe ibukuye mu kazitiro. Ndabona uri mu kazitiro wizenguruka nta hepfo ntawe. Imana iramwe izakugira neza. Uyikomezeho izakugira neza. Sawa. Amen. Mama Imana ibakoreye izi mbaraga twabaro. Imana ibakoreye izi mbaraga zo kwitwa kirata. Mwaraga izina rya Yesu mutunze ibiganza hano. Izina rya Yesu usengera abana bawe. Tubakweho izi mbaraga z'ubutifu. Tubakweho izi mbaraga z'umwijima. Aka kanya wambaraga mbiweshya. Aka kanya ndagutwikana n'izi mbaraga zose. Izina rya Yesu ndasanya ibitero byose. Dayimoni ba mu buzima bwe. Dayimoni igenda. Nyabingi igenda. Nyabingi igenda. Nyabingi igenda. Nyabingi igenda. Nyabingi igenda. Byagushatse nibikurekure. Titifo nibikurekure byagushatse. Nibigusohokemo. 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 So kugenda. So kugenda. So kugenda. Tugenda. Inzakanishe. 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 Zakabasha. Zakabasha. Wambaraga miwesha. Wambaraga miwesha. Wambaraga miwesha. Wambaraga miwesha. Nimujende. Nimujende. Umuriro. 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 Shawihuta. Shawihuta.
wihuta vuba sha wihuta vuba sha wihuta wamurangiwesha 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 ndagutwika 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 uragenda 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 musohokamo sohokamo mwamukamo nimugende ibi bisazi nibigende sha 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 aya maraso abadayimoni bakoma aya maraso batikifota aya maraso umupfumu yagutwaye aya maraso umupfumu yatwaye izi ndasago bagutwaye
guturuka mu itorero i Kanombe niho dukora umurimo w'Imana mu itorero ry'ishyanga ryera. Ndi umushumba, amen, uyoboye itorero ishyanga ryera, dukora no mu Bugesera. Imana iduhane umugisha. Mbonereho gushimira ubuyobozi bwadutumiye. Turabashimiye bayobozi mwadutumiye. Imana ibahe umugisha, namwe nimuza tuzabaha agatuti nta kibazo. Amen. Turabashimiye ubuyobozi bw'itorero kubwo kudutekerezaho mukadutumira. Imana ibahe umugisha. Ndumva nta bindi rero, reka twinjire mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Haleluya. Turi abantu bahabaye ariko bazamure cyane. Haleluya. Ndazanye ijambo ry'Imana riri mu butumwa bw'Yesu bwanditswe na Mariko, ibice 10 umurongo wa 46. Reka dusabe umusomyi mwiza adusomere umurongo wa 46. Imana iduhane umugisha, ugize vuba vuba. Aravuze ngo nuko Yesu akiza impumyi yitwa Barutimayo, niko titira amagambo ivuga. 46 aravuze ngo nuko bagera i Yeriko, akivana i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwa Barutimayo, umusenzi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we wageze hano muri iki giterane, ahera ko arataka cyane. Ati Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Ugejeje aho ngaho, nazanye ijambo rivuga ngo mbabarira y'Imana iguhuje n'umugisha wawe. Mbabarira y'Imana iguhuje n'iki? N'umugisha wawe. Mu yandi magambo, ishusho abantu bari bakuzimo cyangwa se imyambaro abantu bari bakuzimo, Yesu nahagera ibintu byose bagira guterata birahinduka. Jambo yatubwiye ngo nuko akigera i Yeriko, haleluya, ngasanga umwana wa Timayo, umusazi w'impumyi, ngo yicaye iruhande rw'inzira. Mu yandi magambo, hari ahantu umaze iminsi wicaye, hari ahantu umaze iminsi wibereye, ariko Yesu yamenye ko umaze iminsi wicaye ku iyo nzira, yamenye ko umaze iminsi wambaye ikanzu imwe, yamenye ko umaze iminsi wambaye umwambaro umwe, amenya ko Yesu w'i Nazareti ari we wahageze. Anyamubwira wa mugabo, wa musore, wa mukobwa, umenya ko Yesu w'i Nazareti yageze hano hantu. Uko waje ntabwo ari kuri butaye, uko waje ntabwo ari kubi ugenda gute, ntabwo ari kuri buze gutaha. Amenya amakuru yuko Yesu w'i Nazareti yahageze. Suko yari yarumvishe ko hano mu Bameto, haleluya, wumvishe ko hano mu Bameto hari Imana n'Umwana n'Umwuka Wera. Bavuga uti reka nanjye ntambuke ngendere ko ari Imana yakoze. Haleluya. Nawe niyi mpumyi rero yari yarumvishe amakuru, amenya ko Yesu w'i Nazareti ahumura impumyi, amenya ko Yesu w'i Nazareti, haleluya, haleluya, yamenya amakuru, imenya ko Yesu w'i Nazareti yahageze. Kandi ahantu Yesu yageze ntabwo ari ko abisiga, ntabwo ari ko abisiga, ntabwo ari ko abisiga. Komeza usome. Arataka cyane. Haleluya. Amen. Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, haleluya, ariko arushaho gutaka. Amen. Haleluya. Aho harangije ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Haleluya. Aravuze ngo adusubiremo. Bibiri iravuze ngo 46 aravuze ngo nuko bagera i Yeriko, akiva i Yeriko, abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwa Barutimayo, umusenzi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we uje, ahera ko arataka cyane. Ati Yesu, ndashaka umuntu waje gusenga uyu munsi utake, ndashaka kutaka ukabwira Imana ngo maze kuba muri ibi byaha, maze kuba mu busambanyi, maze kuba mu magambo, maze kuba mu businzi, maze kuba mu bapfumu, maze kuba mu nzu y'Imana azanye ibirozi, maze kuba mu nzu y'Imana niyoberanya. Arataka ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira. Ndagira ngo uyu munsi utake ubwire Imana ikubabarire, ikubabarire amatiri
Dawidi mbabarira. Mu yandi magambo mbabarira y'Imana yaguza n'umugisha wawe. Ariko mwana cyangwa ntago muhari. Ariko itubabarire cyangwa ntitubabarire. Imana twishimire muri gitare cyangwa ntitwishimire. Aya abantu Imana ijya kwishimira mwazamuye haleluya. Haleluya. Ukuntu nteye ukuntu nahamagawe kugira ngo ninjire mu kindi kirere ndabanza nkabaga namara kubaga nkija mu bukirata. Ndagira ngo umuntu wese waje muri iki giterane ushobora kuba uri umuririmbyi ariko Imana yakureba ntikwishimire. Ushobora kuba uri umugabo mu rugo utabitunganya neza Imana yakureba ntikwishimire. Ushobora kuba uri umudamu Imana yakureba mu rugo rwawe ikaba ntabwo bigenda neza. Ariko uyu munsi ufata umwanzuro titifotaye kuko Yesu agiye kuza. Ufata umwanzuro uvuga ngo Mana uyu munsi ndabisezereye ibi byose narimbayemo. Uburozi bwanjye uyu munsi ndabushugunye. Kujya mu bapfumu uyu munsi ndabihagaritse. Ubusinzi uyu munsi ndabuhagaritse. Ubusambanyi uyu munsi ndabuhagaritse. Ubundi Imana iguhindurira imyambaro. Aravuga ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira. Gutaka kwawe uyu munsi kwatuma Imana ikora igitangaza. Gutaka kwawe uyu munsi kwatuma Imana yama amashimwe. Gutaka kwawe uyu munsi kwatuma Imana ifungura imigisha mbona yifunze. Gutaka kwawe uyu munsi kwatuma Imana ikugirira neza. Abantu benshi baramucyaha. Abantu benshi baramucyaha ngo nahore. Ahore arushaho gutaka. Muri iyi minsi urimo urataka. Bene se bavuga ngo caca kuravuga iki? Muri iyi minsi urababaye urarushye ucitse intege uratendebutse. Ariko nubwo urimo gutaka hari ibirimo biraguca intege, hari ibirimo birakunaniza, hari ibirimo biragucogoza. N'abantu benshi ngo baramucyaha ngo nahore. Arushaho gutaka ati. Arushaho gutaka. Ati mwene Dawidi mbabarira. Yesu arahagarara. Yesu arahagaze. Haleluya. Bwira mugenzi wawe. Bwira mugenzi wawe ngo Yesu arahageze. Mubwira ngo Yesu arahageze. Abantu bari baravuze ngo ntabwo uzabaho. Mubwira ngo Yesu arahageze. Bari baravuze ngo bizaguca. Mubwira ngo Yesu arahageze. Yesu arahagarara. Yesu arahagarara. Arababwira ati mpamagare. Mu yandi magambo titifota. Mu yandi magambo Imana igiye kugutuma kuri wa mwanzi wa. Imana igiye kugutuma kuri wa ndavuze ngo ntacyo uzimana. Imana igiye kugutuma kuri wa mupfumu. Igiye kugutuma kuri wa murozi. Wa wundi titifota. Uwo mwana wa Yesu agiye kugira ngo amuhamagare. Azaguhamagara atabishaka ariko azaguhamagara. Azaguhamagara yitotomba ariko azaguhamagara. Azaguhamagara kwanza ariko azaguhamagara. Mu yandi magambo muri icyo giterane Imana ikoresheje itegeko. Imana ikoresheje itegeko. Mwazamuye haleluya. Imana ikoresheje itegeko kuri buri kibazo cyari cyanze kwemera. Ikibazo cyari cyananiranye. Imana ikoresheje itegeko. Uriya murozi umaze iminsi yarakuzengeje. Imana ikoresheje itegeko. Yewe. Bahamagara impumyi. Barayibwira bati humura. Mu yandi magambo mubwire ngo humura ariko mugenzi wawe. Abantu bakiri humura mwazamuye haleluya. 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 Humura. Yesu araguhamagaye. Yego. Bahamagara impumyi barayibwira bati humura. Haguruka araguhamagaye. Humura haguruka. Nayo ita umwenda wayo. Haguruka mu kibazo. Haguruka mu bukene. Haguruka mu ntambara. Haguruka mu burwayi. Haguruka muri buri kibazo cyose wari umaranye iminsi. Haguruka muri buri kimwe cyose. Haguruka mu bigeragezo. Haguruka mu gahinda. Umaze iminsi ufite agahinda. Mwuka w'Imana ari kumbishurira ngo abantu barananiwe, abantu bararushe, abantu bacitse intege. Ariko Yesu arababwira ngo nimuhumure azabarengera. Nimuhumure Imana igiye kubarengera ariko. Wabaye urego nayo umwenda wayo. Umwenda wayo. Nayo umwenda wayo. Irabaduka yegera Yesu. Ubusambanyi. Amagambo. Irabaduka. Ishyari. Agahinda. Bya bindi byose. Bwaburozi. Ariko handi kubona abarozi n'ukuri. Bwaburozi. Itiriya miti y'igitifu. Biriya bintu yisiga. Biriya bintu asasira umugabo. Mbese biriya byose. Nayo yiyambura imyenda yose. Imyenda y'ikibi. Imyenda y'ibibazo. Imyenda y'ibigeragezo. Imyenda wose.
gutumuka kimaze gutumuka ahura na Yesu ayiwangiza kugira ukundi kundi yiwangiza kugira ukundi kundi amasi yangiza kugira ukundi kundi mana yangiza kugira ukundi kundi ayiwangiza kugira ukundi kundi ubu nibwo ngiye gutangira kubwiriza. Haleluya, mukurana muze. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Mbege hano wafashwa. Haleluya, haleluya. Ila mugenzi wawe. Mwijana wari mupiraho. Nibwo Yesu atangiye igitanda. Yeah.
Mumva kandi kandi kwira mugenzi wawe ngisi yaguteje cyamuna isi yaguteje cyamuna wabimubwiye ngariko nijoro rata kutamubwira yiteguye kukurangura nubwo abantu bagusize nubwo abantu bakujugunye nubwo abantu bakumwaje bakugize igitaramo nababwiye ngo ndajyaho bafasha bayi nubwo abantu bakugize igitaramo bakakuvuga igitanda ari kigoro bavuga ngo uzapfa nabi uriya agiye kwicwa n'inzara nubwo yahinze ntabwo azeza babwira ngo umugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwawe rata umugambi w'Imana bayi umugambi w'Imana mubwira ngo urakomeje tumva wihangane hano hari n'ikanzu ndende ndashaka gukenya nkakomeza ndumva ngiye kuvuga Imana tifotaye muri aya mateka muri iki giterane Imana ivuganye nanjye ngo izahuye abantu Imana irabazahuye rata Imana irabazahuye Imana izahuye Imana irabazahuye Imana ivuganye nanjye ngo ntabwo muzakomeza kubabara tifotaye Imana irambwiye ngo irabazamuye abantu muri meko Imana irabazahuye Imana irabibutse Imana irabibutse rata Imana irabibutse yemwe Imana yubatse ingo z'abagore Imana irengeye abana bacu Imana irwaniriye abagabo muri iki giterane mbonye Imana ikiza abantu mbonye Imana ikora ibitangaza mbonye Imana ihindura amateka ariko abagize bazamuye haleluya ariko hari abantu bavuganye n'Imana hano hantu rata hari abantu bavuganye n'Imana abantu bafite nzamwavuze ngo amena bwira mugenzi wanjye impamvu utinze mu kibazo ni ukubera ufite nzayimana impamvu urimo urageragezwa ni ukubera nzayimana impamvu urimo urageragezwa mubwira ngo impamvu urimo kugeragezwa ni ukubera ugiye kuba umuti wa mugenzi wawe mubwira ngo nkubereye umuti ariko mugenzi wawe mubwira ngo nkubereye umuti Imana irimo irakuvuguta Imana irimo iragucunda muri buri kibazo ufite Imana irimo iragucunda rata ariko kumbona mwanda kare ariko turimo gupfa abantu bafite ndashaka uzamuke hejuru uvuga uti nakiriye ibyanjye byose Imana yavuganye nanjye rimwe kabiri gatatu amen ubu noneho mugiye kubyakira mutera haleluya birasobanura ngo bibe bityo abantu bagiye kwakira ibyo bazamuka cyane batera haleluya muzamure mwakira ibyanyu rimwe kabiri gatatu ndashaka ahantu uri uzamuka usimbuka uhunge abantu wegere usimbuke utera haleluya mu mutima uti nakiriye ibyanyu kimara gutera haleluya kandi ni ukuri muzampamagara mumbwira ko hari ibintu Imana yakoze aha hantu ndi kubona hari ibintu Imana irimo irakora hari ibintu Imana irimo irakora hari ibintu Imana irimo irakora hari ibintu Imana iri gukonterefaya hari ibintu Imana iri kuziziwaya hari ibintu Imana iri gucagagura rata hari ibintu Imana iri gushwanyaguza abantu bagiye kwakira rimwe kabiri gatatu
wakomeye Imana amashyi ariko n'umunezero. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Ndagira ngo komera Imana amashyi w'indwara zihute. Komera Imana amashyi niba ukiri hano hantu ariko. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Abantu mwakira umucyo w'Imana. Abantu mwakira umucyo w'Imana, komera Imana amashyi. Mwakira umucyo w'Imana, komera Imana amashyi. Mwakira umucyo w'Imana, komera Imana amashyi. Mwakira umucyo, mwakira umucyo. Amen. Hallelujah. Amen. Jambo ryarambwiye. Hallelujah. Muri Yobu 13 ngo dore ijisho ryanjye ryabonye ibyo byose. Ryabonye ko bagututse ku musozi. Ryabonye ko bakuvuze. Ryabonye ko bakuryaniye inzara. Ryabonye ko bakugambaniye. Nuko Imana ari kumwe ngo abantu hano bari barabaye ibitaramo. Ariko Imana iramwe ngo ibavanya hano mwari mwaramanitswe raho. Korari Imana yavuganye nanjye ngo igiye kubagirira neza. Mana yambwiye ngo irabibutse. Mana yambwiye ngo irabibutse. Mana yambwiye ngo irabibutse. Mana yambwiye ngo ibagize abakire. Nabonye bagira abakire. Nabonye bagira abantu bakomeye cyane. Mana yambwiye ngo irabamenyekanishije. Mana yambwiye ngo ibahaye gusohora indirimbo byihuse. Mana yambwiye ngo yagiye ibana namwe rata. Muba mwarapfuye ariko Imana yagiye ikinga ukuboko. Mana ivuganye nanjye ngo irabarwaniriye rata. Mana ivuganye nanjye ngo titifo ibakuyeho igikuba. Hari harimo abageni 3 ariko Imana irambwiye ngo irabimanyira. Umva mama, umva wowe, umva wari ufite ikibazo cy'ukuguru kumaze iminsi kukubabaza. Ukuguru ubu ngenda ahangaha ni ukuguru kw'ibumoso. Imana irambwiye ngo ikurinze indwara ya paralise. Ndabona kurwara amaguru neza no gutambuka ikibazo. Mana yambwiye ngo ikwibukiye ku muntu wafashije. Ikwibukiye ku muntu wagaburiye. Umuntu wahaye ibishyimbo. Imana irambwiye ngo irabyibutse. Imana irambwiye ngo irakurengeye. Imana irambwiye ngo ibahoye mu nda yawe. Wajyaga wumva hakubabaza. Datarambwiye ngo arahabohoye. Kandi ikindi abahoye umugongo wawe. Ikindi datarambwiye ngo ni ukuri arirahiriye aje kugutetura mu bantu. Imana irambwiye ngo ukuriye kuba igitaramo. Imana irambwiye ngo irakurwaniriye. Ikindi Imana ibahoye imitsi y'ijosi yawe. Yari ifite ititifu. Yari ifite ikibazo ariko Imana irakwimanyira. Vuga ngo Imana irakwimanya. Vuga ngo Imana iramwimanya. Nababwiye ngo ndatinda ahantu bafashwa. Ndatinda ahantu bafashwa. Mubwire ngo bari bupfe ntago ari ugipfiriye. Niryo Imana iremeho igitangaza. Umaze iminsi uri kuva umusonga mu nda yawe rata. Igo haguruka ava hano. Iyo misonga Mana irambwiye ngo gukureho abanyamashyari kandi gukureho n'iryarya n'ibikwiyoberanyaho. Mana irambwiye ngo bari bakugambaniye ngo bakurangize ariko Imana irambwiye ngo igusubije agaciro rata. Kandi Imana ivuganye nanjye ngo igukubitiye igini. Mana irambwiye ngo irakwibutse. Mana irambwiye ngo irakwibutse. Mana irambwiye ngo humura. Titifotaye mubiri wawe ugezemo iguhaye ubuzima. Iyo sene wumvaga ntabwo uzongera kuyumva ukundi. N'uyu mutwe warwaraga udakira ntabwo bizongera kubaho. Uyu mutwe wakuryaga cyane wakuryaga. Mutunga ibiganza hano mu izina rya Yesu. Titifotaye uri Imana ikize. Uri Imana ikuraho ibisa. Uri Imana ikuraho ibisazi. Uri Imana ikuraho gucanganyukirwa. Uri Imana ikuraho ubumuga mu izina rya Yesu. Datavuganye nanjye ngo akurinze kugira ikibazo cy'umwuka mukeya. Ngiye kubona mbona mu bicuku bya nijoro wari ugize ikibazo cy'umwuka mukeya. Byakubagaho cyangwa irambwiye ngo ikurinze kugira ikibazo cy'umwuka mukeya mu bicuku bya nijoro. Imana igukuriyeho urupfu. Kandi ikindi nayo maguru yawe Imana irayabohoye. No gucika umugongo Imana irakwimana. Mwavuze ngo amen. Mwavuze ngo amen. Ikifuzo cy'abakwanga kibaye ubusa. Imigambi y'abana b'abantu siyo Imana. Bari bazi kugiye gukorwa n'isoni. Barajya hejuru ijuru ritabaye. Bose babireba. Bose babireba. Uzashima Imana. Bose babireba. Icyubahiro cyawe gihera kureba.
yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba, yabikoze ku mugaragaro amahanga bireba, yasuye Lazaro amahanga bireba, abikoze ku mugaragaro amahanga bireba. Ariko ibikora cyangwa ntibikore? Ibikora cyangwa ntibikore? Abantu babyize mwazamuye haleluya. Icyifuzo cy'abantu bakwanga Imana igihinduye ubusa. Kuri uyu musozi ku rusengero rw'abameto Imana ivuganye nanjye ngo isohemo abarozi 7. Kandi atavuganye nanjye abarozi 7 bagiye gusha, abarozi Imana igiye kubasohora. Bari barabashengereje rata muri korali barimo irambwiye ngo irabasohoye. Mwarabivuze ntibabiha agaciro, mwarabivuze ntibabumva, ariko Imana irambwiye ngo ije kurebana n'abarozi yitira abana b'Imana kandi atari abana b'Imana. Irambwiye ije kurebana n'abarozi yitira abana b'Imana kandi atari irambwiye ngo ije kurebana n'abarozi yiyise Abayuda kandi atari Abayuda. Ije kurebana irambwiye ngo iriyiziye, iyi Mana iriyiziye, yiyize cyangwa ntize, yize cyangwa ntize, yize cyangwa ntize, yize cyangwa ntize. Irambwiye ngo ije muri buri rugo rwose abantu mwese mwagize kano kabore kavuye karimo karagutwika. Wazamuye cyane haleluya. Abantu bazi Imana yabo, abantu bazi Imana yabo bazakomera, tugiye gutera 7 zo gucanganyukisha buri murozi wose wateranye
ibihumbi bitatu by'abazimu birahiye mubonye ubwami duhubanganyije kuri uyu musozi mugiye kuzabyiyumvira amagambo ukoze hano ngwino hano mama ipfukamire hano nawe uyizeye ipfukamire hano nawe uyizeye ipfukamire hano imirimo wakoze imirimo yawe Mana yose irahebuje ibyo ukora byose Mana yose irahebuje nicyo kigutera